umusore wavukiye muri Congo, umusore ufite igihagararo, umusore ufite ikinyabupfura, urukundo n'ubumuntu. Yavukiye mu gihugu cya Congo, niho ababyeyi be bamubyariye. Uwo nta wundi ni Israel Mbonyicyambu. Uyu musore yabaye umugisha kuri benshi kuko yatangiye aririmba indirimbo zihimbaza Imana zomora imitima ya benshi, bituma abantu bamukunda. Abantu bamumenye neza mu mwaka wa 2014 ubwo yasohoraga album ye ya mbere. Nubwo izo ndirimbo zatangiye gusohoka atari mu gihugu, ahubwo yari ari mu mahanga, aho yari yaragiye mu masomo. Yaje kuza asanga indirimbo zaramuteguriye inzira, abantu bamuzi nubwo atarabyiteze. Yasohoye indirimbo nyinshi, abantu barazikunda. Album ye ya mbere ayitirira indirimbo imwe mu zari ziriho yitwa Number One. Yakomeje gukora indirimbo nyinshi, abantu barazikunda cyane, aho nabo batahwemye kumugaragariza urukundo mu bitaramo bye yagiye akora, cyane ko yasanaga iyo mitima y'abantu benshi. Yakomeje gusohora indirimbo nyinshi, zirimo izakunzwe, zirimo nk'Icyambu, Ubaho, n'izindi ziri mu ndimi z'amahanga, aho abaturage bo mu bindi bice by'ibihugu ku isi bakunze indirimbo ze. Iyo nta yindi yitwa Ninasira. Indirimbo yagejeje miliyoni 50 z'abayirebye ku rukuta rwa YouTube mu gihe kitarenze umwaka. Si ibyo gusa, kuko n'abandi bantu baririmba indirimbo zitari zo guhimbaza Imana, izo twita nka sekila, bakomeje kumwereka ko bamukunda bitewe n'uburyo akoramo ibintu bye. Umusore ucishije make, utiyemera, utishyira hejuru, kandi afite izina ribimwemerera. Si ibyo gusa, Israel Mbonyi yakomeje kugaragara mu bikorwa byo kwamamaza umukuru w'igihugu, agaragara mu bikorwa bya politike byo gufasha igihugu, atari mu muziki gusa. Israel Mbonyi yakomeje kugenda akora ibitaramo, abantu bakuzura inzu zikomeye nini baje kumva ubutumwa, yaba baturutse impande n'impande ku isi. Muri uyu mwaka w'2024, Israel Mbonyicyambu akubutse mu gihugu cya Kenya, aho yakoreye ibitaramo byinshi birimo kumenyekanisha album ye. Yabikoreye ku masitade atandukanye no mu mazu akomeye muri Kenya. Yaba kugerayo kwe no gukora ibitaramo, abanyakenya ntibasibye kumugaragariza urukundo, cyane ko nawe atabatengushye, atakoze indirimbo ziri mu Kinyarwanda gusa, ahubwo nawe yagiye abatekerezaho ngo bumve ubutumwa buri muri izo ndirimbo ze. Yaba Abagande, abo muri Kenya, abo muri Tanzania n'ahandi henshi bavuga ururimi rw'Igiswahili n'Ikinyarwanda, bakomeje gukunda Israel Mbonyi. Akigera muri Kenya yakiriwe neza, kuko yakiriwe n'abayobozi bakuru mu gihugu. Abaturage bamweretse ko bamukunda, mbese kuvayo kwe byari amarira kuko ntibifuzaga ko yataha. Yaririmbye indirimbo nyinshi z'Igiswahili, zirimo n'ayandi ikunzwe cyane yitwa Ninasira. Indirimbo ikunzwe cyane yo mu rurimi rw'Igiswahili, bayumvishe bakayikunda kubw'ubuhanga, incurango n'amagambo birimo. Israel Mbonyi akomeje gukora umurimo w'ivugabutumwa mu Rwanda, akomeje kugarura benshi kuri Yesu kubw'indirimbo ze.
bakongera bakanagirira Imana icyizere bitewe n'ibyo ibakorera. Si ibyo gusa, Israel Mbonyi akomeje n'ibikorwa byo gutera imbere kuko aherutse gusinya amasezerano n'uruganda rukora ibinyobwa bidasembuye kugira ngo ajye abyamamariza. Iki ni igice cya mbere tuvuze kuri Israel Mbonyi, ibikorwa bye bya muzika n'urugendo rwe akubutsemo muri Kenya rwo kumenyesha alubumu ye. Israel Mbonyi kandi azwiho yuko atajya atinza abantu ngo bahere mu gihirahiro bategereje indirimbo, kuko indirimbo ze baba bazitegerezanyije amatsiko menshi. Reka ducumbikire aha ku by'ingenzi birebana n'umuziki wa Israel Mbonyi, kuko ntitwabivuga ngo tubirangize, kuko urukundo agaragariza abantu nabo bakaba bamugaragariza. Tuzongera tugaruke ku birebana n'ubuzima bw'ubutaha. Bonne chance Arsène, ndabashimiye.